muhaye ikaze nanone kuri Bansi Live TV. Ni umwe mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uw'impuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese kuri mukomeza kwana natwe. Turakomeje mu byigisho byiza rwose, ibibazo nkomeza kubazwa rwose birampa imbaraga kugira ngo nkomeze kubashakira ibyigisho bibashe kubafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Tuyakoreye hamwe amagambo arindwi. We mukobwa we mudamu utagomba kubwira umugabo mukundana mutari mwabana niba ushaka ko mugumana kubera yuko kubimubwira bimutera ubwoba bigatuma kubona ukundi kuntu. Turifashisha igitangazamakuru cya Attitude Seduction byanditswe na Brenda Brooklis ndetse n'ikindi kitwa lemonpositif.com cyo kwa gatatu z'ukwa gatandatu 2021. Rero aya magambo ni ngombwa yuko muyitondera mu buryo bumwe n'amagambo meza ariko ya avuzwa mu gihe kitari cyo ahinduka uburozi. Niyo mpamvu rero shuti yanjye mudamu mukobwa kwindabiruta kwivuza. Ikintu cya mbere kubwira umugabo cyangwa se umusore muri kumwe mu rukundo ngo uramukumbuye umaze kubonana inshimwe cyangwa se ebyiri. Kubwira umugabo ngo uramukumbuye ahita kubona nk'umuntu wihebye mbese rwose utari stable utari stable. Umugore rero ukunda kubwira umugabo ko amukumbuye yifuza ko babonana ugura namubwira ati ndagushaka tubonane gutese n'ibiki ahita abona neza yuko rwose wabuze n'ukubaza izina hari niko nabyita. Ubwo rero ni ngombwa yuko umenya umugabo muri kumwe kubwira umugabo ko umukumbuye uri umugabo ni ugomba gufata ya mbere kugira ngo agukumbure wowe kandi anapanga no guhura. Rero uwo ari yari wowe utangiye gushyuha mu rukundo mubonanye rimwe kabiri ntumuzi nuzi n'imipanga afite uti ndagukumbuye rwose ahita abona yuko wihebye. Ikintu cya kabiri noneho rero kubwira umugabo ngo siniyumvishaga kubona umugabo mwiza nkawe nabyo ni ikintu kimenye kanisha yuko wihebye. Ugomba kwihagararaho rwose n'amano yose umugabo akakonamo umugore cyangwa umukobwa w'agaciro kandi rwose uzi icyo ushaka mu rukundo. Si ngombwa rero kugaragaza amarangamutima yawe. Abagabo ntabwo bakunda abadamu bakunda kugaragaza amarangamutima byonyine banavuga ibintu byose uko biyumva ntabwo abagabo babikunda. Ubwo rero iyo umubwiye ngo ntabwo wiyumvisha ukuntu wabona umugabo nkawe ahita bimwongerera amanota kandi uko birushaho kumwongera amanota kuri wowe bituma arushaho kugushyira munsi y'ibirenge bye. Niyo mpamvu uzajya mubona abagore n'abakobwa benshi babara n'abagabo cyangwa abasore bagiye bagaragariza amarangamutima cyane barabakomeretsa. Uzasanga urukundo rwabo cyangwa umubano wabo mu rugo ubishe. Ikintu cya gatatu rero numva nguwe neza ndi ruhande rwawe mbese ibi byose ni ibintu bigaragaza yuko umukobwa cyangwa umudamu ko yihebye ntagutuje. Kubwira umugabo rero ngo mvuguwe neza iruhande rwe nanone ni ibintu birimo bimwongera amanota. Ibi byose ahubwo birimo kuvuga n'umugabo akaba yabikubwira yuwe. Ubwo rero niba ushaka kugumana umugabo ibi bintu ugomba kwirinda kujya uhora ubimubwira dore ko aba ariwe akubwira uvuge kubyakubwiye mu gihe cy'umubano ugitangira. Ibi bintu ubasha kubibwira umugabo mubana ariko umuntu mutari mwabana utazi na gahunda ze n'ibyo arimo ntabwo ari nko kumubwira ibi ngibi. Ikintu cya kane iyo ari umugabo wagufatishije noneho bikanakutuma akugeza no mu buriri mutari mwabana wangiza ukajya umushima ngo mvuguwe neza iyo umaze gukora amabanga y'urugo cyangwa se iyo umaze kubonana ibintu nk'ibyo ngibyo aragusuzugura mbese uba mwiyeretse wese wese kandi ababona neza yuko yamaze kugushyikira mu ntoki. Bivuze rero ngo mu minsi iri imbere azaba gukoresha ibyo ashaka byose. Rero ntabwo ari ngombwa yuko ugomba kwegisterioriza ibintu byose bikurimo ko ubimubwira. Nimba unezerewe niba wishimye nyine azayibona cyane cyane ariko noneho biba atari n'ibintu biri byiza kuko nababwiye neza yuko kenshi ubushakashatsi bugaragaza neza yuko abantu benshi babanye niyo mubanye mwarabaje kurya ubukwe bubisi umugabo ntakwizera nawe n'umwuzera mutangira mu nduru zo gukekana no gufuhirana. Ikintu cya gatanu rero utinya ukabwira umugabo mukundana yuko uri umugore ugoye. Kuba umugore ugoye ntabwo babivuga ahubwo imikorere n'imivugire n'ibyo ukora byose abona yuko utari umuntu yapfa kubona uko yiboneye. Rero kubwira umugabo ngo uragoye akora uko ashoboye kose kugira ngo iki kintu nayo agihinyuze
kandi noneho rero hari igihe akora uko ashoboye kose kuko umugabo n'umuhigi icyo ashaka cyose arakirwanira akakibona, kuko azabona noneho asiga abona ari umuntu uri fe kumeze nk'igipapuro cyangwa se n'ikinyugunyugu kigwa kiguruka mu kirere bitewe n'uko avuze ibintu bitari ngombwa. Iyo ugoye ufite ma standard cyangwa se ibintu ugenderaho values zawe ibintu n'ama principe ugenderaho, ntabwo uyamubwira ahubwo we agenda byibonera bitewe n'uko hari ibintu akubwira akavuga ati ntabwo bishoboka. Rero nuvuga ngo uragoye azakwereka yuko utagoye ari amagambo. Ikintu noneho gikurikiyeho cya gatandatu, uranezeza ndakwishimira. Igihe cyo ari cyo cyose mumaze kubonana inshuro imwe ebyiri, randevu mwahanye ya mbere n'iya kabiri ukavuga ngo uramwishimira ntabwo umuzi, hari igihe rero ibyo bintu uvuze ejo ndaza gukorera uruntu kuko umwishimira wamubwiye biveho. Icyo gihe rero nanone utakaza agaciro uko ahita abona uko uri hypersensible. Umuntu uri sensible nyine umuntu uzamura amarangamutima cyane akayagaragaza cyane, abagabo ntabwo ibyo bintu babikunda. Ubwo rero kuvuga umugabo ngo uramunezerewe ngo uramwishimiye ataranakubwira yuko akuneze nawe akwishimiye wawihusa cyane, ubona uri wa muriro w'ibishangara mu gihe gitoya rwose ubonye amazi urakora. Rero nshuti yanjye kwinda bitakwivuza. Ikintu cya nyuma ari cyo cya karindwi, kumubwira yuko ari mwiza bitewe n'akantu kamwe yagukoreye ku munsi wa mbere n'uwa kabiri, ntabwo uba uramumenya. Rero yaba ari akabizi yaguhaye mbese ikintu icyo ari cyo cyose yaba yagukoreye, kumubwira ngo uri mwiza. Ubwo rero kubwira umugabo ko ari mwiza abyibazaho cyane, ubu ugomba ahubwo kumushimira ibintu yagukoreye, ariko kuvuga ngo uri mwiza kuko ari ikintu yagukoreye ntabwo biba bifite amanota. Bigira amanota ahubwo ni ukumushimira n'utuntu duto twose yabashe kuba yagukorera. Ibi rero nibyo bintu nabonye birindwa abakobwa n'abadamu benshi bakunda gukora, ari nayo mpamvu bizatuma bataramba mu mubano cyangwa se no mu rukundo, bakirukana abagabo bakunda cyangwa se babengutswe. Uko ari n'igihe ibintu nk'ibi ng'umuntu abivuga ari uko yabengutswe umuntu, nyamara umuntu wabengutse aramutse agukoreye nk'akantu kakubabaza ubasha guhita wigira ntongere no kumwegera. Bivuze rero ngo ibyo kuvuga ni ibyo kwitondera. By'umwihariko abagabo nta marangamutima bagira, abagabo benshi bagira energy masculine na energy feminine bagira. Rero uhuye n'umugabo ufite energy masculine gusa, ibi ngibi byose kubimubwira ahita bifata nk'ibishishwa by'ingurube. Uko rero kwirinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu mu byo ntavuze wambwira nyarukira muri comments? Niba urumushya kwica no kora like, kora subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Ibyo byiciro kwa namwe kuko nanjye dohote uw'impuhwe nawe utaha muri video ikurikira. Bye bye.